Mwana wanjye. Yego. Dore ngiye kugutangiza. Uziga. Nibambwira ngo wananiranye. Nzagukurita. Nzakuvuna akaguru. Ndabyumva. Nzakuvuna akaguru pe. Akora rwose. Kuba ndi kwiga nta kantu rwose. Akantu se kibiki? Navuga. Akantu kibiki ugenda utangire wige. Utuza ariko niko ndi kuvuga. Utuzi mu ishuri se? Nujya utanzajya nk'urwagwa kigo tugenda ujye kwiga. Cyapa se ugira ngo. Ujye kwiga ugize amahirwe. Korona igabanyije umurego. Karakano nkwaga. None nashyiramo nk'umubare. None nko nanjye akabaza. Umenye nuzana iby'imitwe miremire nzakumenya. Rwose mbabarira papa nziga rwose. Ujya kwiga. Mumbarire banyakubaha nziga. Ukomere. Injira se injira. Nje gutangiza umwana wanjye. Salama mwana. Uyu mwana ko ndi Ntabwo ari imbobo ahubwo nakunaniye. Mubyeyi ko ndi kumubona. Umva mubwire. Umwana wanjye nakunaniye. Uzanira ifone dore mfite telefone. Uzanira ifone. Nzamukubita nzamuvuna akagusha. Suzi ukuntu umwana ndakoze nzamukonyora akaboko. Usigaye twandika mu ikoranabuhanga. Ikoranabuhanga? Uragenda muri icyo kintu? Mwandika umwana wawe yitwa nde? Uyuzi? Ni Kalisi. Kalisi. Ngewe nitwa Rwabuze Isoni. Rwabuze iki? Rwabuze Isoni. Jesus is Lord. Nyina yitwa nde? Nyina ni Nyiramirugo. Nyiramirugo. Umurenge ni Kagorogoro. Akagari ni Nyaminara. Umudugudu ni uwuhe? Umudugudu ni Rwabukoma hepfo. Yego. Umwana wawe umva ashaka umwana neza. Yari nene murambaza nigere. Salama wanjye. Mama karansi. Muzatuzuma. Mukansi. Yewe tugiye gukurikiza wagiye kwicara ku ntebe yawe ashaka ko mukopeza akonze ibintu uzi ko nawe kuwambere batatu ceceka nk'uko bisanzwe tugiye kwiga isomo rya social study. social study ako mwarimu ndende ubona bari gushaka kuzamuka bakubona iki? reba ibintu bari kunkorera reba hariya ibintu barimo hariya ndende baracyagufitiye ubwuzu nibwo ukigera muri karate. nibyo ariko rero ibyo ni iki? Ibyo ni iki? tumukuzi haguruka ujya imbere. uretse Haguruka ujya imbere. Reba hano. Sinakuvuze ngo uri mayibo ufatamo. ntabwo mayibo oya yavuye aha amushinze ngo nanone nzahama
Aro. Ese mwarimu mpamagayira. Bimeze bite mwari? Yego mubyeyi, umwana wawe yananiranye wamuzanye, niba byakanyanga yarabikuye aho ngaho iwanyu, ndamwirukanye arasohotse, banguka tumurebe muguhe umujyane. Gutya kivuna muheto cyakoze ibiki? Ndaje ku ishuri ndakivunira umuheto nge ntikinkira. Nare kibujije mu mafuti yacyo ndaje. Karibu. Yego rwabukwisi. Nikomeye. Ngicyo cyane gikoze. Cyananiranye gifite ibintu by'ibiyobyabwenge. Kiri hehe? Nari nyisohoye. Reka duwayimwohereza agenda areba ahantu ari. Noneho ngende muguhereza. Ndakivunira umuheto yamukinshakisha. Akose umva duwa buretse babari reba umene y'inzoga duwa reka uretse nkubwire duwa babari duwa umva hano uretse nkubwire duwa urashaka ngo duwa buretse utamenera inzoga sibyo duwa njyewe nabore mu ishuri ifunga neza urashaka kuyunyaka ifunga neza papa wayibona nyene umva nkubwire ifunga neza nta kibazo tugira nawe urimbwa subiza ko ni urimbwa njye nakunaniye genda ubabwire batsagana genda batubwire batsagana mbabarira njya mbabarira njye ntabwo mba nshaka ibintu byo kugira mbabarira wowe duwa mbabarira sibyo genda umubwire nyisangira hano mva uko nimeze ntabwo avuye yava mu rugo ngo aje kundeba genda mumubwire nyisangira hano mwashaka kumuhohotera nagenda nsanga hano sinamwihoreye abantu banga amahoro ntacyo atwaye duhaye namwihoreye barashaka iki basa ni amashuri yabo nayo barekeye korona zabo nazibarekeye biga bonyine n'abasaza babo njye ntabwo nyikeneye kwiga jyawe ikintu cya mbere ni agacupa. Jesus is Lord. ndamubwiye ngaze yanze abantu ariko ameze nabi yasinze Wiki tugende batwereka akiza mwana njye nari nabibonye si wowe nshaje namugukiza Oya buretse murabibona. yihishe muri ubu buvu mureba ahantu tugiye gukata nawe reba ahantu aba Jesus is Lord. Duwa urashaka iki njye nabihoreye duwa urashaka iki duwa mbabarira Kinzanire. birakuza duwa mbabarira duwa bakira agapfukamunwa cyane duwa mbabarira mwana urashaka iki mubanze muhamagare papazi mubanze muhamagare papa nawe uhari papa nawe mubanze mumbabarire undeke mbabarira Niko mana nyagasani koko mana wakigodo. Nakubwiye ngo iki? kitiruka Nakubwiye ngo iki? mana nyagasani Tujyana mu ishuri muhwanire imbere y'abandi bana. uyu ni papa mwabanye ko pfuye Tugenda mu ishuri. duwa ngaho mu ndenge Tugenda mu ishuri muhwanire imbere y'abandi. duwa rwose inzoga ye nayo Nakubwiye ngo icyo wakeneye. duwa rwose mu ndenge Oya mundeke. duwa mu ndenge akoze ubu Sinakike ko ndabona ko. ubu nujya ako papa bari kubeshya rwose ntabwo ari wamaye umufashe rwose mwabantu ntiduwe mu mazi ibintu ni wowe rwose leta mwese mutenge leta none se mwana mwaraguca njyewe n'ibyo mukajya mu biyobyabwenge Najya kubita kigenda ka. ndakura n'abanyeshuri barabireba ko mugiye kunyiciramo aho ngaho kandi nyamara
ubwenge ngurira Akasura mna kubisangi, mwalimu na mimi, mwalimu na mimi. akana akanya naguza kandi yarakajya uyu munyeshuri amwibye ejo bundi amwibira igikapu cye cyose iki kivuna muheto Ngoye rwose urangambanye nawe kukurangambanye kijyanye cyangwa yakira amakosa cyakoze ubutari cyongera akosa niyo iki